Myaka 30 ni myinshi. Myinshi cyane. Ni myinshi cyane kabisa. Hafi igice cya siècle. Myinshi 30. Myaka 30 ni myinshi. Prezida rero ku munsi wejo Prezida Paul Kagame w'u Rwanda akaba yaraganira na bagenzi bacu Osoakim ndetse na Isa Kiza agaruka kuri urwo rugendo rw'iyo myaka nagaruka mbere gatoya ahubwo mbona yaragarutse ku rugendo rwe rw'imyaka 60 hafi ni 7 hafi mu 7 yavuze urugendo rwe cyane cyane nanavuga ko ahubwo buriya imyaka 30 buriya abantu benshi baramuzi cyangwa se imyaka wenda 34 abantu benshi baramuzi ariko se imyaka 33 ibanza yayivuzeho byinshi numvaga kumwe no minsi asigaye anacishamo akaduha amateka ye yo hambere abantu benshi batazi yumvaga ko yayigarutseho neza cyane hari byinshi yagiye atuvunguriraho ku giti cyanjye nanashimye ko yanavuze ati amwe muri ayo mateka wenda zandikwe mu bitabo abantu bazayasome peut-être avec l'âge kungu ni sogokuru avec l'âge agenda aganiriza nyine abana byaye abuzukuru wenda abuzukuru aracyari bato ariko abenshi ntababera n'abuzukuru bamubera abuzukuru kuko ngira ngo hari wenda no mu bisubizo akunda gutanga bigufi waramubajije si niki abuzukuru bawe bakuvugiye muri bya bibazo bigufi yasubiza ati ni imyaka icyo bisoba icyo mbibonamo ni imyaka peut-être avec l'âge nyine urumva ko tugenda tubona amwe mu mateka ariko yanavuze ko hari n'ibyinshi bizandikwa tukanabisoma cyane cyane n'abantu benshi nekereza ko bafite n'amatsiko of course bafite amatsiko banifuza kumenya byinshi kuri uyu muyobozi wacu Perezida Paul Kagame umvishe kabuzukuru we ngo azi ko ngo ni batoya yaradusekeje kubutsi wejo kabisa nakunze ariko history yo mu mujyi muri za mirongo bazi karebera inzuki nabonye ari waditse atari kabenshi n'ahantu hanze banitwara nk'inzuki inzuki irazisuje wabwibona we muri ubwo buryo birumvikana ni hafi imyaka 70 afite Perezida Paul Kagame hari byinshi rero yaganiriye na bagenzi bacu bageze bacyo bwo guha credit cyane cyane frema Osoakim ubundi ariko nabwo na Isa Kiza Osoakim niyo kuri radio mutuye Yezu Osoakim mutuye Yezu Osoakim na mushiki wacyo Aisa frema kuri bo ni experience ya mbere kurya interview se waho umuntu ariko mu gihugu kuri umukuru w'igihugu ni indi experience ntabwo ari ibintu bisanzwe ndabora kwanza ni chance amahirwe menshi mu banyamakuru bifuza banyamakuru muri kariye umunyamakuru epi n'uburyo ikiganiro mbona bakiyoboye bari kuganira n'umukuru w'igihugu ubona ko hari ibintu byinshi n'abandi banyamakuru twakwigiraho vraiment credit kuri bari abavandimwe babiri dusangiye mu credit amasaha 3 baganira na president wa republika yabaye umwanya uhagije masaha 3 kumva ko aravuza no wabanyanditse ati ngiye sinzi ko hari n'abanyibasha kuba mpagaze ku maguru yanjye yombi cyangwa nicaye neza nemye nkibasha kuba mbitwara neza bravo kabisa bravo by'umwe ariko babazi ibibazo bari pose ntabwo bahungabanye n'ikiganiro koko pe cyari kiganiro cyiza cyari kiganiro hagati ya radio DC na RFM n'umukuru w'igihugu urumva ko cyari kiganiro koko cyari kiganiro cyiza rero ni chance ikomeye abenshi bakwifuza kubona ariko nanone no kurundi ruhande ni na byiza ntabwo ari kenshi Perezida Paul Kagame yagiye yicarana na private media hano twadusanga tumenyere ko ashobora kuganira n'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru ni byiza ariko twizere ko mu gihe kiri imbere wenda natwe amahirwe natwe azaza tuganire na bunyine nawe dusaba ati muri siporo by'umwihariko ariko mukuru w'igihugu David bafite akazi kenshi abarererwa na byinshi wenda uko igihe kigenda cyicuma hari igihe wenda n'uwo mwanya wihariye wazagerwaho by'umwihariko kubera ko hari n'umukunzi wa siporo umva ko mu mirimo myinshi agira umwanya w'uko akurikira ikipe akunda yitwa Arsenal.
twebwe ngira ngo hari no kuganira nawe linye editoriale ya bari sport cyane kuko nibyo twiriba ni sport ni sport ariko bitanabujije ko nabandi bafite ibindi bashobora kuba bamubaza reka rero tumwumve gatoya yagarutse biranagendana n'ikiganiro dufite kuri uyu munsi dore ko turaza no kugaruka ku mahirwe ninde ufite amahirwe kuri aba ngaba opta imenyerewe ho imibare ikakaye no kubara no kugaruka kuri statistique bwa mbere muri no saison ya 2023-2024 yahaye amahirwe indi kipe itari Manchester City kuba yaba iri favori gutwara igikombe cy'Ubwongereza ino saison bwa mbere Manchester City ikaba kuri ubu ngubu atari yo iri favori gutwara Premier League kubwa Opta John ikigo gikomeye kuri iyi mibare aho rero ku munsi wejo kuwa mbere berekanye ko bagiye kureba kubera impamvu zitandukanye imikino ikigaye n'ibindi byinshi ekipe ya Liverpool ubu barayiha amahirwe ya 47% yo gutwara Premier League ikurikiwe na Manchester City iri kuri 33.5% byo gutwara Premier League mu gikipe ya Arsenal iracyari kuri 18.8% byo gutwara Premier League iyi rero ni imibare ya Opta yo kuri uyu wa mbere mu kwanaliza kwabo ufite byinshi bibareberaho ikipe ya Manchester City imbere y'umukino n'ije n'ikipe ya Arsenal yari iri kuri 45.9% mu gihe ikipe ya De Kop yari iri kuri 35.3% President Paul Kagame w'u Rwanda n'umukunzi ukomeye w'ikipe ya Arsenal kuri iki cyumweru yari ifite umukino ukomeye n'ikipe ya Manchester City ese yabashije kubona umwanya wo gukurikira uyu mukino ese ikipe ye arayiha amahirwe angana gutereka twumva ka extra gato bagenzi bacu bo muri Sports Bar ku mugoroba baraye bakoresheje ubwo uyu mugabo umuyobozi w'igihugu cyacu yasubizaga bagenzi bacu ba Radio DC na Royal FM bamubajije kuri icyo kibazo. Umuvandimwe Swakim ukuntu ari ni kibazo nini wamubajije ni nawe turamushimira cyane turabashimira cyane bagize ikiganiro cyiza. Hanyuma Paul Kagame Perezida wa Repubulika y'u Rwanda agira icyo atubwira cyane cyane agiye cyavuga kuko abona ari scenario uyu mwaka w'imikino y'ishusho yayo uko ihagaze uko ayibona hari uburyo bibona rero reka ari byo abadukurikira bakurikira dutangira ikiganiro nababajije kuri Arsenal aho nagira ngo mbabaze iyi season murabona hari igikombe kizatambuka bati wanyu kuri muri Premier League imyaka 20 iruzuye UEFA Champions League nta nubwo muzi ko gisa Arsenal iri muri ayo marushanwa yombi icyizere kingana gite nibara ku icyizere gihari ariko nta ukwiye kwirara ndetse ejo umukino wejo iyo aseneza kutsinda najya kugira icyizere gihamye ko bishoboka ko bazatwara championship ya English Premier League ariko nabi ntibakoze nabi ntabwo bakinye nabi ntabwo ariko ntibatsinze yabaye kunganya ubwo ni point imwe binjije n'indi niyo mpamvu Liverpool ubu ngubu iri imbere ho point ebyiri ariko kubera ko batatsinze rero icyizere kiracyahari ariko ntikingana niyo nk'iyo banyabatsinda ni uriya mukino w'ejo kuri gye mu birebere yanjye yari yaya kwerekana igihamya cy'uko bazabitwara cyangwa se ko badashobora bashobora kubitwara ariko si amahirwe yasa nawe ese mujya mubona ibishushanyo bakora se n'abayishyize mu giti hejuru nka season ishize icyo giti byarangiye ihanutse ubu isa n'iri kwishami noneho wenda ribanzirize iryo hejuru bafite amahirwe amahirwe arahari iyo umuntu atamenya nyine ni Champions League kuko nawe arahari urebye aho bageze n'ukuntu bahageze n'ukuntu bakina muri English Premier League ari amahirwe aragaragara asa ni wenga mwajyaga muganira muri inshuti
Aha, akaba rero hari icyo ngicyo Perezida Paul Kagame yaje kuza gusubiza ati ndareba nkabona amahirwe arahari. Imyaka 20 Arsenal idatwara champion mu gihugu cy'Ubwongereza. Uyu mwaka ntabwo ari iri favori kugeza nonaha ngaha turabibona yuko iri ku mwanya wa gatatu muzihabwa amahirwe. Nubwo Pep Guardiola wavuga ko ari we wa gatatu mu bahabwa amahirwe, ni n'uwa gatatu ku rutonde rw'agateganyo rwa championa. Perezida afite icyizere. Byari byose nkeka ko uko abakunzi ba Arsenal bafana ba Arsenal bareba umupira nawe niko ureba. Wenda afite na experience kurusha benshi kuko ayifannye imyaka myinshi. Usibye wenda no kuyifana noneho iriya meme n'entere kuri iriya club kuko nk'umukuru w'igihugu ari amasezerano Arsenal ifitanye na n'igihugu cyacu urumva ko hari byinshi byinshi bishobora kumumotiva kureba ikipe ya Arsenal. Uwe noneho n'umwanya muke yabona akubwira ko ajya no kuyireba na match ngira ngo rimwe na rimwe tujye tubona n'amafoto. So urumva ko kuyikorera busesenguzi kuyobserva buri munsi birashoboka kandi biranagaragara mu mvugo akunda kugarukaho. Rero impamvu mbivuze ni uko umufana wese wa Arsenal arareba ko ngira ngo twabigarutseho ejo uburyo proje igenda yesunika itera imbere. Ndavuga muri ro contenu du jeu muri match nyirizina kubera ko niba nk'isezo par exemple abo bitwa ko bari guhatana ku gikombe nta ikipe ikuyeho amanota 3 ahubwo Arsenal ibonye amanota 8 muri izo confrontation directe nabo ngabo pourquoi pas utagira icyizere. So yari test ikomeye buri wese yabonaga nyeka ko nta mufana wa Arsenal utagira icyizere ariko arabizi neza ko ari guhatana niyo mpamvu avuga ati nakwirarana gukora cyane adversaire arahari. So iki cyizere ngira kirahari ntabwo yajya kure yabandi bakunzi benshi ba Arsenal. Ntabwo yajya kure yabandi bakunzi benshi b'ikipe ya Arsenal wenda nabo bashobora kuba babitekereza gutyo. Ariko reka ubwo runtu binadutware muri rusange no mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu wa kabiri ku ya kabiri mata 2024. Shampiyona mu gihugu cy'Ubwongereza harashize igihe kinini tutabona ikubana ry'amakipe atatu kugeza mu mikino ya nyuma 10 ariko uyu mwaka niko bimeze. Hashize igihe Manchester City yaramanitse akagozi